nawe nuko naho noneho murakikiro ubona sibiyo none igitangaza cyabaye bishobora apana mu mvuga ko uzagenda kandi nawe Let me say this. Navyusikiye Bishop Mabwiriza yavuze ngo hari imiryango itarafunga, iyi ni ndishobora gufunguka. Hari relationship nari ndimo fiancé kimwe n'abandi bose izo nyine tivya Imana nti rero mwandikira undi utari cyewe ifunga kanyango pe nabamuma hagati kaje baruri no zano mu gatatu aho biramugenza mu gatatu nari zari bwabiri cyane tuvuga ari kanisa bari batarabindi ari batande n'ibisesi nari kumwe na Petero Kefa pastor no ukuntu bije byahindutse batambutsa abantu gusenga abanyeshuri bari mu gatandatu kugira ngo basengere bityo basubire mu mayitera muri ko wari umunsi wa nyuma kugira ngo bice bagenda n'abatambuka mu banzi ariko ukuntu ari maze iminsi paito kutaniringa Yesu byaranze byani mu hagati y'ibiryango ibiri ngira burya bakubita muri Gisiriba nisa nicyo cyapesheje umugeni namamurangiza bwana sibyo namamurangiza yarahagaze no kujya muri kweli nawe wanyu bari ku murongo bwana sibyo nawe nuko naho noneho murakikiro ubona sibyo none igitangaza cyabaye bishobora apana mu mvuga ko uzagenda kandi nawe muri studio za gutarama mu gatatu uyu wacu nguyu yari afite akazava hariya agasiba kagwara akavana agasiba kagwari nta mamwe bwana sibyo bandushyire ifoto maze bamurebe ukuntu yizihiririza hano kwa gatatu Cedric ariyo umwe muri ayo kazi abana batatu tangaza kabisa ari Uganda abana basigaye bavuga icyongereza muri Uganda uko bagatisaho kabisa muri Portugal ntabwo igitangaza bwana sibyo isaje kuba cyari ngo kunshika gutya
bari basakaza n'abahagarika ngo basenga amasengesho yo kurangiza abantu batahe kugira ngo basenga njye namukurikije amazi yagiye kwicara ndeba aho yicaye no kugira ngo basenga yo kurangiza ndahumiriza ariko wenda bambwira ati kumiriza mfite urushaho noneho ndahumura nyine muhumura gutya reba yicaye ndamubura n'amasiga igitabo Petero ufata igitabo turaza guhura na cyo ndirirwa muri kompawundi ndahebura ndirirwa ku ipangu mufatira neza neza ko yasohotse agiye ndavuga ati yewe sori gato mwiriwe ndamwibwira ndabona bari bazi kubera zijya ndirimbo twari twarasohoye nanasanze n'ubwo muri famiye ya ba Reverend Samson wari perezida wacu biba biroroshye yari izi makuru yiwe nyine abakobwa bari perezida nababwira ati yewe paka nimero ibindi tuzosigara tubivuga andi makuru muzoze kuyambaza ibyasigaye bazi kubaho kuko bari barabasisa Imana yatukuye
proud